Nubwo yagukubise ngo, ariko ntabwo wapfuye. Turashima Imana ko yo idakubita nk'abantu. Abantu iyo bakubise bakubitira kwica, ariko Uwiteka iyo akubise ntabwo ajya akubita mu cyica. Niba yaragukubise ariko ukaba ugihumeka, haracyari amahirwe yo gutabarwa n'Imana, haracyari amahirwe yo kurengerwa n'Imana. Ngo agasindagirira kuki? Ku kabando. Turashima Imana nubwo yaduhonze ariko twasindagiye twaje. Mbega aradutikuye ariko twanze, twasindagiye twaje. Mbega mbwira umuntu mwishyiranye ngo ntukivumbure. Nubwo yagukubise, komeza usindagire ujya ahari. Nubwo yaguhamije, komeza usindagire. Sindagire ujya mu nzu y'Imana, usindagire ujye hafi y'aho Imana iri. Yesu ashimwe, amen. Ku bashyitsi, nitwa Niyonsenga Irene, nsengera mu itorero rya Karukungu, paruwasi ya Remera, ni umudiyakoni kuri iryo torero. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Hanyuma munyemerere tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva. Igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva, turasoma igice cya 21, 21 umurongo wa 18. Kuva 21 umurongo wa 18. Abahageze, reka dufatanye gusoma. Haravuze ngo: "Abantu nibarwana, umwe agakubita undi ibuye cyangwa igipfunsi, akabirwara iminsi ntapfe, nasindagirira ku kibando, uwamukubise ntakagibweho n'urubanza, ahubwo azarihe iminsi amaze arwaye kandi amuvuze, arinde akira neza." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Mwanyemerera tukongera tugasubiramo iri jambo. Haravuze ngo: "Abantu nibarwana, umwe agakubita undi ibuye cyangwa igipfunsi, akabirwara iminsi ntapfe, nasindagirira ku kibando, uwamukubise ntazagibweho n'urubanza, ahubwo azarihe iminsi amaze arwaye kandi amuvuze, arinde akira neza." Imana y'amahoro iduhana umugisha. Haleluya. Reka twongere dusome mu gitabo cya Yobu. Turasoma igice cya gatanu umurongo wa 18. Yobu 5:18. "Kuko ariyo irema uruguma kandi akaba ariyo yomora, irakomeretsa kandi amaboko yayo niyo akiza." Mwakire neza ijambo ry'Imana, amen. Hanyuma aya ni amategeko Bibiliya yise ngo andi mategeko y'Imana. Ubwo ni andi mategeko yiyongera kuri ya mategeko 10 Imana yahaye Mose ku musozi Sinayi. Hanyuma rero aya ni andi mategeko yiyongeraho. Hanyuma rero muri aya mategeko Imana yahaye Mose ngo nayo ahe Abisiraheli, duhuye n'iri tegeko rivuga ku bantu babiri barimo barwana. Cyakora ntumbaze icyo barimo bapfa. Yesu ashimwe. Hanyuma rero ngo abantu babiri nibarwana, umwe akarekura inkumi nta mikino irimo, akagukura amenyo, cyangwa se agafata ibuye akarigusekura, ariko yagira umugisha ntupfe, uwagukubise ntibakamujyane mu rubanza. Yesu ashimwe. Ndashaka tuvuge kuri iyi ntambara y'abantu babiri. Icya mbere, abantu bose barwana, barwana bahigana ubutware. Niba mwarigeze mureba, hari igihe batanga ibihembo. By'abateramakofe, umuntu bakamuhembera ko yatsinze abandi, ugasanga mu bantu barwanye nta n'umwe bagira icyo bapfa, nta n'ubwo banaziranye, ariko kubera ko bari guhatanira igihembo, akabahonda, akabemeza ko ari we munyembaraga. Mu yandi magambo, abantu benshi barwana, barwana umwe ahiga undi mugenzi we ubutware. Hanyuma iyo abantu barwana, buri muntu arwanisha icyo ashoboye kurwanisha. Hari abantu nzi neza barwana, ariko technique yabo akaba ari umunwa. Kubita urushyi, ongera ungoreho ngwereke, ukamuhonda urundi ngo ibeshye se, ukarinda umunoza ari muri ibeshye ibeshye, umunwa gusa. Nawe ni ako gatechnique ke. Muracyahari? Hanyuma rero, shimwa Nyakubahwa Yesu, ngo aba bantu iyo bagiye kurwana, buri muntu yifashisha icyo ashoboye kurwanisha. Ushoboye kurumana arakuruma, ntacyo bitwaye nyine, arashaka kukwemeza. Ushoboye guterura ibuye ari gusekura, ni akazi kawe nyine, yagushoboye. Hanyuma rero tubonye ngo muri iyi ntambara, ntabwo turamenya abagiye kurwana, ariko nitugira umugisha turabamenya, ngo muri iyi ntambara abantu babiri barwanye, ngo ariko hakavamo umwe agakubita igipfunsi mwene se, cyangwa se agaterura ibuye akarimuhonda. Imana ishimwe. Reka mbanze mbisobanure tutajya kure yaho. Yesu ashimwe. Yobu yavuze ngo niyo ikomeretsa, ngo yarangiza ikomora. Amena, amen. Mberuka guhishurirwa ikintu gikomeye. Kera nari nzi ko Satani ari umunyembaraga, ngaba nzi ko Satani igihe ashakiye cyose yaduhemukira akabishobora, ariko nahishuriwe ko nta kintu na kimwe Satani akora Imana itacyemeye. Yesu ashimwe. Ndibuka Satani abwira Imana ngo: "Nyemerera, nyemerera umbe Yobu, nkore kuri we, nkore ku butunzi bwe, nkore ku bana be, unyemerere mukoreho." Imana iramubwira ngo: "Ndakwemereye, ariko ubugingo bwe utibeshya ngo ubukinireho." Naje kumenya ko ibintu byose bitubaho Imana iba yabyemeye. Niyo mwene so yaguhemukira, Imana iba yamwemereye. Dawidi yabivuze neza igihe Shimeyi yatukaga Dawidi, ngo abagaragu ba Dawidi baravuze ngo: "Reka tugende tumuce igihanga." Dawidi aravuga ngo: "Nimumwihorere, kuko ntabwo ari we wihaye kuntuka, ahubwo Imana yamwemereye ko antuka." Kubera ko uriya arimo arantuka nta n'icyo bitwaye, ahubwo uretse n'uriya, n'umwana wanjye ubwanjye nibyariye niwe uri kunyirukansa imisozi. Ibi byose birimo biraba kubera ko Imana yagize ute? Yabyemeye. Yesu ashimwe, amen. Hanyuma rero reka nsobanure ngo mu ntambara Imana yashoye ku buzima bwawe, nta bugome yayishoranye. Murahari? Ngo nta bugome yagize uti, nta n'ubugome yabikoreye, ahubwo intambara yarwanye nawe ikagusekura yari ishaka kukwemeza byonyine. Yesu ashimwe. Nimbivuga, hari abantu yatikuye bemeye, n'abataremera byange bikunde bazagira gute? Bazemera. Yesu ashimwe. Hanyuma rero ijambo ravuze ngo nimurwana agaterura ibuye cyangwa agaterura igipfunsi. Buriya mu ntambara iyo Uwiteka. Uwiteka yiyemeje kurwana n'umuntu kugira ngo amwemeze, aterura intwaro zitandukanye. Imana ishimwe. Ukunda Uwiteka yarwanye n'Abanyegiputa bakiri muri Egiputa agira ngo Farawo abarekure, ntabwo ariko yarwanye yicira Abanyegiputa mu nyanja. Igihe yarwanaga na Farawo, yohereje ibikeri. Ibikeri biragenda bikora akazi. Farawo ati: "Ndemeye." Ejo yisubiraho. Kugira ngo Farawo arekure, Imana ifata umwanzuro wo kwica ikintu cyose cyavutse mbere cyo mu gihugu cya Egiputa. Farawo ararekura. Ariko bageze mu nyanja hagati, ingabo z'Abanyegiputa zikurikiye Abisiraheli, ngo Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'igicu n'umuriro, ngo yitegereza Abanyegiputa, ngo bacikamo igikuba. Ngo Uwiteka ngo akura inziga ngo mu magare yabo, ngo bituma akururuka agoranye cyane. Kuri urwo rugamba, Imana yifashishije amatoronovisi, yifashisha imfunguzo, afungura amaburo, urugamba rurarangira. Muracyahari rata? Amen. Hanyuma rero, ngo muri uru rugamba rw'abantu babiri barwana, Imana ishimwe, hano hari abantu benshi Uwiteka afite icyo yateruye araguhonjora gitandukanye n'icyo uwo mwicaranye. Ko mbona mutangiye kundeba gutyo? Mbega we iyo ashaka kukwemeza ukavuga ko ufite amatayi, mu maso hasa neza, aguterurira ibuye ryo kugumirwa, akarigusekura, ukajya utambuka amataye yitayanga, mu maso uteye neza, ugategereza ko hari n'uzakureba ugaheba. Ngira umuntu mwicaranye ngo yarakwemeje. Mbega araguhima, ukajya uhembwa miliyoni ku kwezi, agaterura ibuye ry'ubukode akarigusekura, ukajya wibaza ukuntu uhembwa miliyoni ku kwezi ukaba ugitaha mu z'abandi, bikagucanga. Kumbi yateruye ibuye. Akaguhima Icyongereza nimero ya mbere, Igifaransa nimero ya mbere, biologie, chimie nomero ya mbere, agaterura ubushomeri akagusekura. Kandi Icyongereza kitagira akazi kirutwa n'Ikinyarwanda gifite akazi. Yarakwemeje, haki ya Mungu. Yeee! Umugabo mwiza w'igikwere, umudamu w'igitangaza, abantu bakundanye babanye neza, terura ubugumba akabasekura. Mbariza umuntu mwisharage ngo weho yaguhondesheje iki? Mumbariza, yaguhondesheje iki? Mbega ndagira ngo nkubwire ngo nushake worohe, Uwiteka yashatse kukwemeza, afite ahantu yakora ukagira gute? Ukemera. Aha himbazwa Mwami w'abami. Mbere ukaguhura n'umugabo umwe, ni umugabo umwe, ni umukire, nawe arabyemera ko ari umukire. Umuntu nabyemera ko akize, jya ubyemera ko ari umukire. Uretse wowe babibwira ugahita uhakana, kandi koko uhakana utabeshye, n'ubundi uracyari umukene. We ni umukire, ariko twarahuye turimo gusenga n'Imana, saa 6 zigeze ndamubwira ngo tujye kuryama. Abarambwira ati: "Mukozi w'Imana," ati: "Isaha waryama ugasinzira?" Ntiye, ntibitotsi biranyishe. Atarambwira atari komana abantu umugira amahoro. We ati: "Ngewe iyo saa 3 zincitse burinda bucya ndeba." Kandi afite za miliyari na za miliyari. Ndamubwira: "Ndumva nguha amakuru rero nanjye, ibiryo ikiyiko cya nyuma kigera mu kanwa sinziye." Ahita atega umutwe ati: "Rambikaho ikiganza, Imana imbe ku bitotsi byawe." Ngira umuntu mwicaranye ngo Imana yabishatse yakoroshya, yakoroshya ukoroha. Hanyuma rero ntabwo ndavuga ibintu byinshi, ntaza kuvuga abo yakubitishije ibibazo, abo yakubitishije ya gahunda bikabacanga, abari bazi ko byagenda neza bikagenda ukundi. Ntabwo Uwiteka yabikoreye ubugome, yabikoreye kugira ngo akwereke ko akomeye, akwereke ko ari umunyembaraga. Hanyuma kandi ijambo ryavuze ngo nubwo yagukubise, ngo ariko ntabwo wapfuye. Turashima Imana ko yo idakubita nk'abantu. Abantu iyo bakubise bakubitira kwica, ariko Uwiteka iyo akubise ntabwo ajya akubita mu cyica. Niba yaragukubise ariko ukaba ugihumeka, haracyari amahirwe yo gutabarwa n'Imana, haracyari amahirwe yo kurengerwa n'Imana. Abantu yakubise bakaba bagihumeka, rata aba aribo batera haleluya. Hanyuma ijambo riravuze rero ngo abantu yakubise muracyahari, ngo ariko bakabirwara iminsi. Wihangane, ntabwo nzi iminsi ubirwaye, sinzi iminsi urwaye ubukode, we uyimaranye imyaka ingahe, sinzi iminsi urwaye ubushomeri we, ariko rata yaraguhamije tu. Sha, ubirwaye iminsi pe, icyo kibazo kirwaye iminsi. Imana ishimwe. Ngo ariko nubwo abirwaye iminsi, ngo agasindagirira kuki? Ku kabando. Turashima Imana nubwo yaduhonze ariko twasindagiye twaje. Mbega aradutikuye ariko twanze, twasindagiye twaje. Mbega mbwira umuntu mwishiranye ngo ntukivumbure, nubwo yagukubise komeza usindagire ujya ahari, nubwo yaguhamije komeza usindagire, sindagire ujya mu nzu y'Imana, usindagire ujye hafi y'aho Imana iri. Ijambo riravuze ngo kandi nusindagira, ntusindagira umuzana mu rubanza. Gabanya amatiku umubwira ngo ibyo wankoreye, ngo abandi barabatabaye, ngewe ntacyo uramarira. Yaravuze ngo gabanya urubanza, ngo ahubwo noneho rero ubwo ugiye kugabanya urubanza, amatiku ukaba uyihoreye, ngo hari icyo agiye gukora. Bibiliya iravuze ngo agiye kukurwaza. Mbwira umuntu mwicaranye ngo uwagukubise azi aho urwariye, uwagukubise azi aho ugize ute, aho urwariye. Hanyuma rero iyagukubise igiye kugira gute? Kukurwa. Ndashima Imana iyo umurwaza yaje kukurwaza ntabwo azana ibyo ashaka, ahubwo iyo yaje kukurwaza arakubaza ngo urumva ushoboye iki? Haleluya! Ko mfashijwe shoje, ndafashijwe kandi ni ukuri kw'Imana. Ari we data nyir'ingabo we. Igihe kirageze ngo Uwiteka akubaze ngo mwana wanjye, naraguhonze, naragutikuye, ariko igihe cyo kukurwaza kirageze. Urumva ushoboye iki? Urumva ari iki wafata? Imana igiye kuguha ibyo ushaka, igiye kuguha ibyo ukeneye. Abumvisha Imana ivuganye nabo nibatera haleluya. Hanyuma rero mvuga ijambo rivuze, ntabwo birarangirira ngo ahubwo agomba no kwishyura iminsi wamaze urwaye. Agomba kugira gute? Ayewe data we, mumbere Mana amasi we. Hari igihe nigeze mara imyaka 4 mvuga ubutumwa ahantu, ni ahantu hirya hariya ndimuhambase. Abantu baragenda barakira, baragenda bagura amamodoka, bubaka amazu. Ngabwiriza abantu bagafashwa, ngabwiriza abantu bagashigikira umurimo w'Imana, maze ngewe mburara sha. Mburarasha. Hanyuma Imana iragenda nayo irampima, izi gutikura, ingubita ingumi yo kubyibuha. Ndagenda ngira ibiro 92 tuburara. Bagatanga mu rusengero, bakavuga ngo turafasha abakene, bagahera ku wa mbere bamuha, ngategereza n'uvuga ngo aboneke inusu y'umuceri, ndaheba we. Bakajya bavuga ngo uriya niwe mukire dufite. Sha, narapfiriye mu rugo sha. Noneho ako ndashima Imana we igikubita we. Hanyuma umunsi umwe nicaye mu rugo, sinzi ukuntu nari ndi gusoma Bibiliya, mba nguye ku ijambo. Ariko ijambo ndarikunda. Iryo jambo riravuga ngo nuko rero ngo abakora imirimo y'igicaniro ngo bagabane iby'igicaniro, ngo abavugabutumwa ngo nabo batungwe n'ivugabutumwa. Mbita nibuka ko maze imyaka 4 inzara igiye kuzanyica. Numva nuzuye Umwuka Wera, ndavuga nti: "Yesu, ndakubonye." Nti: "Ntabwo ncika." Nabwiye Yesu ndi: "Ntabwo mvugana nawe uri mu ijuru utambeshya ngo wanyumvise. Ngwino hano." Nari nicaye ku gatebe k'urubaho, ubwo nari ndi gusirimuka icyo gihe, kandi nicara ku gatebe ndicuma, mbwira Yesu nticara, cara aha tuvugane. Mu mwuka nabonaga Yesu yahicaye. Fata Bibiliya, manura agatoki, nandika kuri rya jambo, nkozaho. Mbaza Yesu ntaha: "Niweho wahandikishije cyangwa Pawulo yarabihimbye?" Yesu ari kunsubiza ngo ke ibyanditswe byose byahumetswe. Sawa. Ndamubwira ndi: "Twumvikane rero, maze imyaka 4 mvuga ubutumwa. Mu myaka 4 nta n'igihumbi, nta n'ibirayi, byaranshanze. Ndashaka guhera uyu munsi wa none ubariye imibyizi, ni imyaka 4, ntabwo uratangira kubara kuko nabimenye, uranyishyura." Mbwira Yesu ndi: "Twumvikane, ngewe ngiye mu rusengero, utava aha utararangiza kuyibara." Ndi: "Ndagusize, ndagiye." Ndagenda njya i Kanombe mu rusengero aho bita Rehoboti, hitwa ku Kidendezi. Nahabaye imyaka myinshi. Nicara inyuma. Uwo munsi sinjye wari uri bwigishe, uwigisha arigisha, usoza amateraniro arahaguruka agiye gusenga, umuhanuzi ati: "Wi!" Numva undi atira ngo hari ukuntu bajya bahana urusinga rero, umwe aba ararurekuye, undi aba ararufashe. Aba aratangiye ati: "Mwese munyumve, ndi Uwiteka." Ati: "Umwana wanjye Irene araramuka yishwe n'inzara, naramubashyize imbere amaso yanyu ntamubone, mwese muzambona." Nanjye aho nicaye ndi: "Yesu we, ntibafate we, ntibafate, ntihagire ugucika we." Awe. Amva ashaka kadara Yesu ngo arabafata. Mbwira umuntu mwicaranye ngo aratwishyura iminsi tumaze turwaye, aratwishyura iminsi tumaze tugeze gute. Iteraniro rirangiye turatoka ngo tugere hanze, imbere yanjye haturuka umudamu n'ubaba mu Bufaransa, aza ari kurira ati: "Rene we," ati, "tubabarire disi," ati, "twajyaga tureba urwo ruda," ati, "tukagira ngo uhageze iyo ujya." Nushaka kuvuga uruda bitwaye ikese, pfa kuba kungirira neza. Arangije aba arambwiye ngo: "None mukozi w'Ima," ngo, "wabona akanya ngo tukanyurana mu Giporoso?" Mbariza umuntu mwicaranye we, ako kanya wakabura? Nushaka umbwire dutahane mbasha. Ndamubwira ndi ndagafite. Abarambwiye ngo ngwino tujyane. Turagenda tugera mu Giporoso. Ariko Yesu atwishyure, Yesu atwishyure imibyizi mwasenze abandi baryamye, Yesu ayishyure amateraniro mwagiyemo abandi batayateranye, Yesu ayishyure. Murakoze. Tugeze muri botike, ahagarara imbere y'amangazini mu muryango, avuga ijambo. Nari mfite imyaka 35. Navukiye mu Rwanda. Icyo gihe sinari ndarenga umupaka, mvuga Ikinyarwanda cyonyine, nta Cyongereza, nta Gifaransa, nta Kiswahili, ni Ikinyarwanda gusa. Ariko yavuze ijambo ry'Ikinyarwanda, nsanga mu myaka maze iryo jambo sindarivuga. Ndakubwiza ukuri, nawe uri aha ngaha hari Ikinyarwanda utaravuga. Yaravuze ngo: "Mufite umufuka w'isukari?" Si Ikinyarwanda? None umuntu ugura isukari y'igiceri cya 50, ijambo umufuka yazarivuga ryari? Ko nshimye ko munseka. Waba utaha muri chambrette ukavuga ngo mufungure igipangu, si Ikinyarwanda? Ayiwe, ubu koko tubwizanye ukuri, yewe da, waba utega moto ukavuga ngo mumbe contact y'imodoka. Mbwira madamu mwicaranye ngo nawe hari icyo utaravuga. Ngiye kumva numva umucuruzi ngo hoya, ngo ntayihari. Numva nta nicyo bivuze. Arangije aramubaza ngo: "Ufite ingana iki?" Aramubwira ngo hasigaye ibiro 37. Ngiye kumva numva aravuze, niho ubwonko bwagarutse, aba aravuze ngo ntukureho n'ikiro, ngo yose ni iy'uyu mukozi w'Imana. 30, mbita nibuka ko yabajije umufuka. Ngora imibare, ndavuga ni shitani aracyangendaho. Gute umufuka ubuze ari njye bagiye kuwugurira? Mpita niherera ahantu narindi, mbwira Yesu ndi naguhamagaye waje nakubonye, ndariko ndashaka kuvugana na shitani akanya gato. Mbwira shitani ndi twumvikane, ngwiyamye muri gahunda zanjye na Yesu. Ndakwiyamye, nguhaye gasopo, isukari ibura gute hari njye bagiye kuyigurira? Ndakwiyamye, naramwiyamye, ndugu yangu bavandi, naramwiyamye. Narakwiyamye shitani we, narakwiyamye. Ahita abaza umucuruzi ngo: "Ufite umufuka w'umuceri?" Ntiwari kubura, nari namwiyamye kare. Litiro 5 z'amavuta bati zirahari. Arangije abarande bati: "Mukozi w'Imana," ati, "hari umutagisimeni muziranye ngo tumuhamagara gutware?" Umuntu unywa isukari y'igiceri cya 50 abaziranye n'abatagisimeni? Ndamubwira ndi: "Mama, wikigora, humura, hinda ukoze birahagije, ndarara mbyikorera, humura." Nari narangije gukora imibare ko ngiye guhamagara madamu akazana n'abana banjye babiri, tugahita tubyikorera. Arangije abarandebye, arambwira ngo: "Mukozi w'Ima," ngo, "utanteza Imana," ngo, "Imana yategetse ngo tukwiteho." Mbwira umuntu mwicaranye ngo Imana igira abandi itegeke we. Haleluya! Imana igira abandi itegeka ku buzima bwawe. Ahita asigaho ajya kwishakira taxi voiture. Arangije abwira umutaxi voiture, aramubwira ati: "Twara uyu muntu w'Imana aho umugezi wabo ni Masoro, uparikaho apakurure." Kubera ubutindi njya kwicara inyuma, ntinya kwicara hamwe na shoferi. Arambwira ati: "Jya wicara imbere, iyi modoka niwe ijyanye, niwe uyishyuye." Ndagenda nicara imbere, aramwishyura. Twageze mu rugo nka saa 1:30. Madamu ati: "Ko mwatinze?" Ndivayo umfate gupakurura. Ibyo kumbaza iyo twatinze byarangiriye aho. Burya umugabo wahashye ndibamubaza amagambo menshi. Se muri kwibuka ko Imana yari yavuze ngo banyiteho? Weho Imana yabwiye abantu ngo bakwiteho, wasiba? Waba utagira ubwenge. Nageragayo kare, ngabona umuntu araje ari kuri, ati: "Mukozi w'Imana," ati, "byakubayeho twarabimenye," atari kudesa, umbabarire, ati si waguha isukari? Namubwira ngo irahari. Ushaka mwabaye mute? Ndizana hano rata, ngabona ngo bisenga 50,000. Ni ukuri ko Imana yampamagaye. Hashize ukwezi nsanga mu nzu hateretse ibiro 200 by'umuceri, ibiro bigera mu 100 by'isukari. None icyo gihe itorero ryaransuye, umuntu akazana ibirayi, akazana n'igikukuri, akazana na tungurusumu. Mbega namaze ukwezi nta kintu na kimwe gihahwa ndajya guhaha. Madamu arambwira ati: "Dushinge botike." Ati: "Ibi bikoze botike?" Ntoya, Imana yadutaba, iyo yafunguye iba yafunguye. Hanyuma rero umutindi mugenzi wanjye yazaga kunsura, ngamuhereza ku birayi, ngamuha ku bishyimbo, ngamubwira ngo: "Umuceri ndawo naguhaho, ndi mfite ubwoba kuzashira, kandi ngukunda kubi, kandi si ukubabeshya, n'ubu kuwuhaga byarananiye. Niba ari uko nawe ushonje imyaka myinshi, n'ubu ibiryo byose bitariho umuceri mba numva bitujuje ubuziranenge." Awe. Yesu ahabwe icyubahiro, amen. Kuva uwo munsi nibwo Imana yahinduye amateka yanjye, nibwo nafunguye ka konte. Yego rata. Ariko cyakora kuva icyo gihe Yesu yarabikoze, sindongera kugura ikiro cy'umuceri. Nyine shitani yahise agendera uko nari mvuze ngo Imana igere gute itwishyure. Hanyuma mureke dusenge. Mose yavuze amagambo akomeye muri Zaburi ya 90 ku murongo wa 15, aravuga ngo: "Utwishimisha ibyishimo bingana n'imyaka watubabarijemo." Niyo yatubaba. Hanyuma rero kubera ko Imana igiye kutwishyura kugeza dukize neza, hari ibintu ndi kubwira Imana igomba gukora, ngabwira deterebye bihwaniyemo. Icya mbere ni nacyo cyonyine: inzu ya mbere natuyemo mu mujyi wa Kigali yari inzu itagira icyumba, itagira saro, ibyo narabibabwiye, yitwa chambrette. Twiciyemo inzoka 8, ariko ni madamu wazicaga, ngewe ntinya inzoka. Twabaga turyamye, ngumva ikintu kiri kunyuraho gikonje, ngabwira madamu ndi: "Torosha witonze." Yatorosha tugasanga ni inzoka, ngaba nasimbutse ndisheri yice, akarwana nayo mbagaze hanze. Yamara kwica akambira ati: "Ngwino." Na n'uyu munsi naje niwe wayica, kuko njyewe impamvu ndinya inzoka nyizi mu buryo bw'umwuka, nyizi mu buryo bw'umubiri. Niyo nyamaswa ishobora kukwica ikivuka, kuko ivukana ubumara bwa nyina na se. Hanyuma rero Imana irebye ibona ko umugore azansuzugura, iramuhima, imwima amavuta, ngewe impa amavuta. Hanyuma iyo nawe ku kazi byamucanze, ahita ampamagara ati: "Chéri, abadayimoni bahagurutse, bahonde." Ngahamagara Yesu tukabahonda. Nawe inzoka yaza, indi: "Chéri, honda inzoka." Mu yandi magambo anyicira inzoka, nanjye ngahonda dayimoni. Ubwo si kimwe kuri kimwe rata? Niyo mpamvu umuntu ukwicaye iruhande nushaka umwubahe, wabyemera utabyemera, afite icyo akurusha. Niba uzi ko umurusha uburebure, wasanga akurusha ubugufi. Bizasobanuka mugeze mu modoka, umuremure abura uko yicara, umugufi akarambye. Umuntu nakubwira ko abyibushye, uzamubwire ko unanutse. Bizamenyekana tugiye hahandi nk'umuntu aseseramo, umunini arihata bikanga, umuto akaba yagezemo. Mbega mu yandi magambo buri muntu agira icyo arusha mugenzi we. Hanyuma rero iyo nzu nta cyumba yagiraga, kandi nayibanyemo n'umugore n'abana batatu. Birumvikana ko twese twararaga hasi. Hanyuma ngira ikibazo: ku manywa madamu yirirwaga ku kazi, akava mu rugo saa 11, agataha saa 12 za nimugoroba, agateka. Yego, nijoro tukaryama igihiriri. Muri kumva ayo makuru? Urumva nta kanya ko kumubaza ngo narakoye, abana bari aho. Waba uri umunyangeso. Umuntu wanjye twibaniye turi indushi ahinduka mushiki wanjye. Ubu rero Imana ndi kuyibwira ngo kugira ngo inyishure neza, n'ubundi yaremye amateka, ariko hari ayo nshaka kugira ngo ibe indwajije nkize neza, imaze no kunyishyura. Murabizi ko mfite ikibazo cy'ubumuga bwatuma Yesu arara iwanjye. Yego, ndi mugufi, ndabizi ndi mugufi. Abantu bose duhagararanye bose baransumba. Ndimo ndahendahenda Imana ngo ice agasuzuguro, imfatira akazu kageretse ku kandi, hanyuma njye ndara hejuru. Abantu mwese mwansumbye mpagaze, nzabasumbe niryamiye. Niko bimeze. Hanyuma ako kazu kagomba kugira icyumba cy'abashyitsi hasi, nta mushyitsi wandarira hejuru, hasi. Abana banjye hasi, buri wese icyumba cye na douche na toilette, atazagira usakuruza undi ngo agiye kumumeneraho urugi ngo sohoka ninjire. Aya kila mutu na cyumba cyake. Muzi ko twasenze kabaye aha. Hanyuma nanjye ngagira icyumba cyanjye hejuru. Cyakora habayo naho kuganirira n'abashyitsi, kuko abagashyitsi iyo baganiye barataha cyangwa bakamanuka hepfo, aho ni sawa. Hanyuma icyo cyumba kikaba icyanjye. Rero Yesu akanyishyura imyaka namaze ngize ute ndwaye. Mwahaguruka tugasenga, mwahaguruka tugasenga.